bavandimwe nkunda Yesu Kristo akuzwe twageze ku cyumweru cya 18 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujiya umwaka va nko ku cyumweru gishize rero turakomeza tuzirikana ivanjiri uko yanditswe na Yohani uyu munsi mutagatifu Yohani atwereka Yesu ifunguro ry'ubuzima Yesu umugati w'ubuzima ariko mbere na mbere tubanze twibaze kubera iki dukurikira Yesu ese ukurikira Yesu kubera ko yaguhaye imigati ugahaga kubera ko yagukoreye ibitangaza mu buzima bwawe cyangwa umukurikira kubera ko umukunda uyu munsi rero kuri iki cyumweru bavandimwe dufatanye kugira ngo Yesu tumukurikire kubera urukundo atari kubera ibyo tumutezeho kandi turabizi nitumukurikira kubera urukundo ibyo tumutezeho byose arabidukorera kuko we numudahemuka ntabwo ahemuka na rimwe mu rugendo rwe natwe mu byo adukorera igihe cyose ahora ari maso kandi ahora atwitegereza tugerageze tumukurikire atari uko yaduhaye imigati tugahaga ahubwo ari uko tumukunda kandi twibuke yuko urukundo rwe ruhoraho iteka urukundo rwe ntabwo rurangwaho uburyarya na rimwe icya kabiri twigira muri ivanjiri nuko tugomba gusuzuma ukwemera kwacu kuko uwemera ni we ubona ibikorwa bya Yesu Kristo mu buzima bwe uwemera ni we ubasha kubaka ubuvandimwe kubera nyine kubera uko kwemera kwe kandi uwemera ni we ubasha kugeza ku bandi nyine ibyiza Imana iba yamusangije hanyuma n'umutima ukunda n'umutima ushimira akabisangira n'abandi kandi ukwemera ntabwo ari amagambo meza tuvuga cyangwa tubwirwa ahubwo ukwemera ni uguhura na Yesu Kristo buri wese ku giti kandi bakabana akaramata twibaze rero nimba mu kwemera kwacu twarahuye koko na Yesu Kristo buri wese ku giti cye icya gatatu rero twigira muri ivanjiri kirasa n'ibyo bibiri tumaze kuvuga nuko Yesu avuga ati nige mugati w'ubuzima uryo mugati azaba kwiteka kandi numwe ibyo binyobwa nta nyota azigera agira ni ibintu byiza cyane rero ariko ntabwo ubwami bw'Imana bushingiye ku byo kurya gusa cyangwa ku byo kunywa ahubwo twumve yuko icyambere kiduhaza ni umugati w'ijambo ry'Imana ikindi kiduhaza ni icyo kinyobwa Yesu Kristo aduhaho ikinyobwa nyine ari byo amaraso ye tubyakire rero nzi neza yuko benshi hano mu Rwanda batabasha kujya mu misa kubera za COVID ariko kubw'Imana baragenda bafungura no gukomeza tugasenga kandi tugakomeza tugahabwa Yesu ku buryo bw'icyifuzo turi mu rugo cyane cyane niyo twakomeza tukamanyura umugati w'ijambo rye nabyo byatugirira akamaro dukomeze rero duha agaciro iryo sakramentu ritagatifu Yesu yatwihayeho ifunguro kandi natwe tubera ifunguro abandi duhereye ku bikorwa byiza dukora kubera ko tuzi Imana kubera ko nyine dufite ukwemera nkuko bisanzwe rero mugende murebe ivanjiri y'uyu munsi nuko yanditswe na Yohani ku mutwe wa gatandatu kuva ku murongo wa 24 kugeza ku wa 35 Imana ishobora byose nibaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen icyumweru cyiza kandi bavandimwe dukomeze dukora ibishoboka byose kugira ngo twirinde ikwirakwizwa ry'iki cyorezo cya corona virus mukomere rero kandi Imana ibafashishe ingabire zayo kandi ibakomeze ikomeze intambwe zanyu